Ngaho neza, nongeye kubaha ikaze kuri YouTube channel yacu ariyo yitwa Peter Mbonyi, aho turi kwigira hamwe software ya RushCard. Uyu munsi rero turi burebere hamwe editing command part 3, aho turi burebere hamwe izindi command zitandukanye wifashisha urimo gushushanya. Ngira ngo uyu munsi ho ukurikire, kuko noneho turakoresha command tuna za applica uburyo zishobora kuba zakoreshwa kuri tele, ndetse mu buryo bugaragara bunumvikana, ngira ngo kura zikurikirana yitonze. Ok, dore izo tugiye kurebera hamwe rero ni izi ngizi. Uyu munsi turareba mirror control M, turebe mirror ecopy control plus shift plus M, turebe elevate control plus 9, turebe drag multiple copy, turebe rotate multiple copy na multiply cyangwa se control U. Ok, ngira ngo ntujye kure rero nkusaba, niba ari ubwa mbere uje kuri YouTube channel, ndagusaba gukora subscribe. Impamvu ya subscribe ni iyihe? Ni ukugira ngo amasomo nzajya ashyiraho mashyashya ujye ubona notification y'uko isomo rishyashya ryagezeho, ubashe guhita ujya kuryiga ntucikane. Ok, kandi nanone binyereka umubare w'abantu bakurikirana izi video, kugira ngo nanjye ngire courage nzi yuko hari abantu koko ndi gufasha bahari kandi babikurikirana. Nk'uko bisanzwe rero duhera hejuru tumanuka, akaba ariyo mpamvu duhereye kuri editing command ya gatanu tugenda tumanuka 4, 3, 2, 1. Ok, uyu munsi rero hano hari agafull plan nifuje ko ariko dukoresha, tureba uburyo cyo ushobora gukoresha mira n'uburyo wa yaprika urimo urashushanya. Ok, mira rero ni nko kuba wahinduriza nk'igishushanyo wari ufite cyangwa se ukabona image yacyo. Aha rero nk'urugero, aka ni agafull plan hano dufite. Nk'ubwo ngubwo boss washobora kukubwira ati aha ngaha ndabona ariho twageze ku irembo, nifuze ko amarembo yanjye yaza kuza kuri uru ruhande rwa hirya. Ntabwo ibi bizatuma ujya gushushanya bundi bushyashya inzu wari wakoze cyangwa se full plan wari wamukoreye. Icyo ugiye gukora ni iki? Uraza umukorere mira. Ok, turaza hano arrow to then select, hanyuma selecting n'inzugi control A, kuri window control A, gira ngo izi shortcut mumaze kuzimenyera. Hanyuma right click move mirror, uraza hano shyireho reference line, urabona ko image hirya ihitiza. Ok, inzu tukaba turi kuyihinduriza, aho urabona yuko ya marembo ya boss wacu yahise aza hariya hirya nk'uko yabyifuzaga, tutiriwe tujya kongera kwirirwa dutangira gushushanya bundi bushyashya. Urabona ko ari akantu k'ubwenge kandi gashobora kugaragara neza imbere y'abakiriya, mbega ukagaragara yuko utanga serivisi zihuse kandi ari tekinike wakoresheje. Ok, ikindi hano ni uburyo wakoresha iriya shortcut ni control M, control M, hanyuma ukaza ugashushanya wa murongo wawe. Urabona yuko ihita isubira uko yari imeze ya nzu yacu na shortcut nka mbere tuko wabigenza. Hanyuma rero mira ecopy, mira ecopy ni ukuvuga ngo urakora image yayo cyangwa se urayihinduriza, ariko niyo twari dufite irahasigara. Ni wabikoresha nk'igihe boss wawe ashaka inzu ebyiri zisa, urumva zisa kandi ziri kumwe, cyangwa se ugiye gukora nka 2-in-1. Ok, turaza dukore right click move mirror ecopy, turaza hano uca umurongo wawe gutya,
turahita tubona mirror ecopy zirahita zibenze ebyiri zisa ewanu zimpanga gira ngo nawe si ubwa mbere ubibona ubona nk'ahantu hari inzu ebyiri zisa neza neza n'ibisenge byombi bisa gira ngo ni ibintu takiri gutindaho cyane rwose itukoresha mirror ecopy nabo wasanga ariyo baba barakoresheje zikaza zisa rwose na dimension byose ari the same hanyuma tugeze kuri komande ya kane editing komande ya kane yitwa elevate aha ni nk'uko uba wacenjinga elevation ya y'ikintu wari washushanyije nk'urugero hano dushushanyije rectangle wo wenda turabona urukuta rwacu rufunze aha ngaha rero dushaka guhindura elevation yarwo ok aha turagenda move elevate aha ngaha turabona yuko rwari ruteretse neza neza kuri zero ground cyangwa se kuri elevation ya zero aha ngaha ushobora kurukira wenda muri kuri 30 umva uvuye ku itaka aha bivuze ngo ni hahandi uba ushaka inzu yawe yuko abantu bazajya bayijyamo bazamutse kuri esikariye ok aha niho uhindura elevation kimwe nuko ushobora gukanda control plus 9 ya 30 ukaba washyiramo 0 cyangwa se ugashyiramo 45 ndakazaba ari esikariye 6 kugera mu nzu yawe ibi nabyo tuzabireba uburyo ama esikariye bagenda bayabara nitugera kuri siteyi ok aha harimo esikariye 6 gukora izi imwe tuyibarira hari 15 ahangaha iyi nayo tukaba tuyivuyeho tugeze kuri tink komande ya 3 rero aho turi kubara tumanuka drag multiple copy ok ni ukuvuga ngo ahangaha zagira za draginga utuntu ariko tube ari udukopi twinshi urugero reka tugaruke kuri ya nzu yacu aha tugiye kwisantingamo amakora tugiye gushyiramo sakira kora ok kuri ya veranda yacu aha ngaha tuyishyiremo neza ize mu nguni muri kona neza neza ok ubwo ibya settings nari nabirangije nimugire ngo ndabatuburiye aha ngaha rero drag multiple copy urakora right click hariya move drag multiple copy kugira ngo iyi ngiyi uzayikoresha nk'ubu urabona dukeneye gushushanya amakora menshi si ngombwa ko uragenda ushushanya imwe imwe hanyuma ugakora settings zayo urashushanya imwe hanyuma ukore drag multiple copy iya mbere turayidraginze aha muri iyi kona naho tuhakeneye kora ok ya nzu yacu nayo y'impanga naho tuhakeneye indi kora turaze naho tuhashyire kora uri kubibona paka urangije umubare wa korone ushaka gushushanya zose ok urabibona neza cyane escape ukaba urasoje amakomande waba wari uri gukora cyangwa se drag multiple copies ok hanyuma rero rotate multiple copies nk'ubu ngubu iyi nzu yacu dushobora gukoramo kopi nyinshi tugenda turotetinga tuzenguruka twimanukira ok turaza duselectinge ok hanyuma inzugi maze tuselectinge turaza hariya ku nzugi ukande control a hanyuma window control a hanyuma rero right click iyi komande yo ntabwo igira
ntabwo igira shortcut kimwe na drag multiple copy. Hanyuma tuze ya reference line angaha copy ya mbere tukayikora, copy ya kabiri tukata turagenturotetenze ama copies. Turabona yuko ari inzu eshatu dukoze turotating. Okay, tabibona neza cyane, rotate multiple copies. Hanyuma rero command isoza ni multiply cyangwa se control U. Noneho turabwenge aho buri, turabwenge aho buri, kurikira ntucikwe. Iyi nzu yacu noneho tugiye gukoramo umudugudu w'amazu asa. Ako akundi wumva ngo hari umudugudu bitiriye nka Pitambonyi cyangwa se umudugudu bitiriye runaka, amazu y'impanga kabisa. Aha rero nta kundi dushobora kubishushanya ni ugukora multiply. Turaza hano arrow, then select, hanyuma ibintu bijyanye n'inzugi control A, hanyuma amadirishya control A, hanyuma right click, move multiply. Aha wenda turagenda tugira amazu wenda atanu ku murongo umwe. Ok, tuze rwose ya amazu yacu havemo amazu menshi agiye yegeranye. Ok, turabona yuko ubaye umudugudu munini cyane. Ok, hanyuma twongere tugire n'undi murongo umanuka. Selecting byose uko byakabaye, inzugi tuziselecting, hanyuma amadirishya nayo nuko, hanyuma dukoreshe noneho shortcut control U. Aho tugira amazu atanu amanuka. Ok, cyangwa se tugire abiri control U, abiri kuko mu Rwanda umudugudu uko uteye abagiye ari amazu abiri ari paralele. Nakirimo gatanu control U kabiri. Ok, ubaye umudugudu cyane mwiza cyane, yagira ni gacuriro neza neza. Ok, neza neza rwose umudugudu tukaba turawushushanyije, aho ushobora gutuzamo n'abantu benshi cyane witonze. Tukaba twimanukiye rero ngira ngo muri video ikurikira tuzarebera hamwe noneho slab tour, aho tuzaba noneho twubaka inzu zigeretse dukomeza tuzamuka tuzamuka twitonze. Niba rero utari wakora subscribe, iki nicyo gihe ngo ukore subscribe kugira ngo amasomo yere kujya gucika, urumva yuko turi uko tugenda dukomeza tuzamuka niko tugenda tujya mu bintu bimeze neza cyane by'uburyohe. Sinjya siba kuba contact zanjye rero kugira ngo umuntu wese wankenera abashe kuba yambona. Hari email, hari nimero ya telefone iba no kuri WhatsApp, aho uje nkeneye ushobora kumbona. Ndetse nanone umuntu ukeneye kuba yatera inkunga YouTube channel kugira ngo tubashe gukomeza gukora video nyinshi ndetse n'andi matutorial menshi, izi nimero ya MTN iri kuri Momo, ushobora rwose koherezaho inkunga yawe nta kibazo, biremewe. Reka rero uyu munsi dusoreze ahangaha, naho ubutaha yari Pitambonyi. Thanks.